muri aka kanya amakuru ntuzaniye nayibazwa na benshi ko emuventi rwa irimo kurekura ibi bice yo he ntihazwi kubera iki ikihatazwi ni amakuru arimo kwibazwaho na benshi emuventi rwa iherutse kurekura kure agace ka bunagana agace ka reka komeye cyane kari mu maboko y'uyu mutwe kandi naho yateguraga ibitero byose niyo yateguraga ibijyanye n'urugamba naho yasohoreraga amatangazo atandukanye n'ibindi bikorwa niho abayobozi bayo bakoreraga ariko wamaze kwemera kuwutanga ubu se noneho urerekezwa hehe reka tuze tugukusomere raporo icukumbuye igaragaza amakuru uko atazwi ibintu byibazwa na benshi ku mutwe wa emu ventura hehe mbere yuko ariko nkubwire iyi nkuru reka mbanze nkubwire yuko mu by'ukuri ugomba kuba wakora sabusikurayibi cyangwa se sabune kuri cano ya andi ativi kandi twiyemeje kukugezaho amakuru atandukanye y'ibibera muri repubulika ya demokarasi ya kongo tuzirira kuzakomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu kandi nacyo twiyemeje n'ubu rero reka mbanze nkubwire inkwi ivuga ko kodeko na zayire emuventura na efaride se bintu tukeyita avuga ko ikibazo cy'impunzi gikomeje kwirengagizwa bimeze gute biteye gute bintu tukeyita intumwa idasanzwe y'umunyamabanga mukuru wa wa wawoni muri repubulika demokarasi ya kongo akaba n'umuyobozi mukuru wa monisiko yagize icyo asaba amahanga ku kibazo cy'impunzi z'abanyekongo zakuwe mu byazo biturutse ku mirwano hagati ya emuventi turi ubona ya faride n'indi mitwe yitwaje intwari ihangana hagati yayo bintu tukeyita avuga ko hari abantu bakuwe mu byabo bitewe n'imirwano maze igihe hagati ya emuventi turi ubona ya faride muri teritwari ya rucuru na masisi ho mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru ibi ni ibyabaye muri icyo gihe yakomeje avuga ko nubwo abantu bitaye cyane ku mirwano hagati ya emuventi turuwa na efaride se hari indi mirwano imaze igihe ibica bigacika hagati y'umutwe wa kodeco na zayire ndetse ko iyi mirwano hagati y'izi nyeshyamba yatumye abantu benshi bahunga ingo zabo inashyira ubuzima bwa benshi mu kaga ati hari abantu benshi bahunze kubera imirwano ya emuventi turuwa na efaride se ariko hari n'abandi batari bake bahunze imirwano ya hato na hato hagati y'umutwe wa kodeko na zayire byatumye ubuzima bwa benshi bujya mu kaga yongeyeho n'ibikorwa bya adf no guhangana hagati y'umutwe wa zayir na kodeko biza kwisonga mu gushyira mu kaga ubuzima bw'abaturage bo mu burasirazuba bwa repubulika demokrasi ya congo bintkeita avuga ko bibabaje kubona imiryango mpuzamahanga ikomeje kwirengagiza no kudaha gaciro ibikorwa by'ubutabazi kubahunze imirwano hagati ya m 23 na frdc n'abandi benshi bahunze indi imirwano ikunze guhanganisha imitwe yitwaje intwaro ya kodeko na Zaire mu burasirazuba bwa repubulika demokarasi ya congo ni amakuru dukomeza kumva yuko M23 yakomeje guhangana na frdc anako kanda kandi abantu bagiye bahungira mu bihugu bitandukanye nko mu rwanda uganda n'ahandi hatandukanye ni mu gihe repubulika demokarasi ya congo yakunze gutangaza ko abavugurumi rw'ikinyarwanda atari abaturage bayo ndetse yararahiye irirenga ko ababa mu rwanda ndetse n'ahandi hatandukanye ngo badashobora kuba ari abaturage bayo icyakora aba banyekongo nabo bagiye bagaragaza kwigaragambya bya hato na hato bagaragaza ko batishimira ibikorwa bikorerwa bagenzi babo by'umwihariko basigaye muri kongo ibi byagaragaye mu mashusho hirya no hino by'umwihariko ababa mu rwanda mu nkambi zitandukanye bahunze iki gihugu kubera iyicarubozo ndetse n'umutekano muke babonaga muri iki gihugu ndetse no muri uganda niko byagenze amahanga yakunze gusaba repubulika demokarasi ya congo kugira ikikora kugira ngo ihoshe amakimbirane n'ibibazo by'umutekano muke biba mu burasirazuba bwa kongo roni iheruka gusohora amatangazo atandukanye asaba leta ya kongo kugirana ibiganiro n'umutwe kandi ileta igahagarika ibikorwa byo gukorana na FDL ndetse n'indi mitwe kugira ngo bigarure agahenge nibura muri repubulika demokarasi ya kongo by'umwariko mu burasirazuba bwa kongo Namakuru agiye hanze avugwa yuko repubulika demokarasi ya kongo itazigira iganira na emuventi urwayo ishinja ko ari abanyamahanga biganjemo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse yakunze no gushinja u rwanda gufatanya n'uyu mutwe ariko u rwanda rwabyamaganiye kure ruvuga yuko leta ya kongo itwerera ibibazo byayo ibindi bihugu ndetse haniyongeraho n'amakuru avuga yuko patirike muyaya yavuze ko emuventi urwayo zishobora kuganira uyu ni umuvugizi wa repubulika ya demokarasi ya kongo yatangaje ko batashobora kuganira na emuventi urwayo k'u kongo mventruwa ikwiye kurambika intwaro hasi igasubizwa mu buzima busanzwe cyangwa igasubira mu birunga bya sabyinyo ariko mventr nayo ntibikozwa kuko ifite intego yo gukomeza kurwanira abakomeza guhhoterwa biganjemo abavugarurimi rw'ikinyarwanda bashinzwa kuba ari abanyarwanda congo yakomeje gutangaza byinshi bitandukanye kuri iyi ntambara ihanganishije mventruwa na frdc ndetse kandi frdc yakunze gushinzwa gukorana n'ibindi gukorana n'imitwe yitwaje intwaro irimo fdrr mayimayi n'indi itandukanye guhohotera abaturage bagahohoterwa bya hato na hato bamwe bagakurwa mu byabo abandi bakaraswa hajya amashusho hanze agaragaza igipolisi cya repubulika ya demokarasi ya kongo kirasa ku baturage benshi bakava mu byabo abandi bagahunga bagashwiragira ibi byose amahanga akomeje kubyamaganira kure kugira ngo kongo igarure agatima impembero maze ihoshe amakimbirane kandi bigezemo uruhare tugaruke kuri ya nkuru noneho twatangiye tubabwira ko emuventura irimo kurekura ibice ariko ngo aho yerekeza ni hazwi raporo yasohotse icukumbuye igaragaza amakuru atazwi raporo ihuriweho n'inzobere z'amatsinda yahawe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro no gushaka amahoro mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo yagaragaje ko umutwe w'emuventura ukomeje gushyira mu bikorwa ibyo wasabwe birimo kuva mu bice wafashe aho werekeza hatazwi ni raporo y'amatsinda atatu ariyo adi hoke eyiviyemu ejemuve ndetse na hisita afurikani komyuniti monitaringi endi vinifikasheni mekanizime ni mu burasirazuba ahuriyeho akora raporo hirya no hino muri repubulika ya demokarasi ya kongo ku biberayo iyi raporo yagiye hanze muri uku kwezi kwawe ku bibiri na makumyabiri na gatatu igaruka ku nama zagiye ziterana zose zigamije gushakira amahoro uburasirazuba bwa kongo zirimo iyahuje abagabo bakuru b'ingabo bo mu bihugu bya iya yabaye tariki ya cyenda gashyantare iyo ku itariki cumi na zirindwi bibera bibiri na makumyabiri na gatatu yabaye iya rafu yasabaga ingabo z'iri tsinda kujya kugenzura lokalite zari zarekuwe na emuventuwa ni ukuvuga ibice byari byarekuwe na emuventuwa birimo kirorirwe mushaki na karuba ivuga ko tariki ya kuya223 hongeye kuba inama yahuje noneho ariy amatsinda atatu avm ajvm na acmvm yari igamije kurebera hamwe niba mvenitruwa yaravuye koko muriri, ya ya yo, kubasa, vuye. Vuye muri ziriya lokalite iyi myanzuro yayo ivuga ko basanze mvenitruwa yarahavuye yavuye muri kirorirwe ndetse ingabo z'uburundi ziri mu matsinda ni ingabo zoherejwe n'umuryango w'afurika w'iburasirazuba ngo uzahise zijya muri ako gace emuventuro yavuyemo ka kirori rwe ivuga ko kandi ku ruhande rwa emuventuro wabatugeze habaho kurenga ku myanzuro yo guhagarika imirwano ngo n'ubwo habayeho kurasana tariki ya makumyabiri wererwe bibiri na makumyabiri na gatatu muri lokalite za katovu na muremure kwakozwe na nyatura ukurasana kwakozwe na nyatura raporo ikomeza ivuga kandi ko kuva wakoherezwa ingabo Burundi muri kirori rwe ngo nta kibazo cyo guhohotera uburenganzira bwa muntu cyabayeho n'ubwo abakuwe mu byabo muri aka gace batarasubira mu ngo zabo naho kuri rokarite ya karuba emuventi ubonaho yarahavuye mu buryo bweruye ariko barwanya i banyatura bagerageza gushaka kujya kuhagenzura ariko bakaba barahavanywe ubwo ingabo z'uburundi zahageraga muri iyo rokarite kandi ni naho emuventura ishimirwa kuba itarigeze irenga ku mabwiriza yo guhagarika imirwano muri lokalite ya mushaki naho ni uko emuventura yarahavuye nabwo bahise bahohereza ingabo z'uburundi gusa aho ngo emuventura iracyari ku musozi iyi raporo ivuga ko uyu mutwe wa emuventura wavuze ko uzarekura lokalite ya kicanga mu gihe habayeho gushyira mu bikorwa ibisabwa na guverinoma ya kongo birimo kwemera ibiganiro bya politiki byanebijwe n'abakuru b'ibihugu bya iase umwanzuro wa cumi w'iyi raporo ugira uti kuva emuventi turuwa iri kuva mu bice yafashe bikomeje gushyirwa mu bikorwa ariko ntibizwi aho iri kwerekeza bizemezwa neza igihe izaba yasubiye muri saa nk'uko byemejwe mu nama y'abakuru b'ibihugu turacyakomeje gucukumbura amakuru kuri iyi raporo niba kuri emuventi turuwa aho irekura uduce ikerekeza nawe ukomeze wane natwe kugira ngo dukomeze ducukumbure amakuru meza kandi akunogeye aturuka mu burasirazuba bwa repubulika iharana ya demokarasi ya congo